Nkanjye nigeze kubona message barampamagara barambwira ngo bari kwa muganga, ngo hari umuntu uri kwa muganga none banyobejeho amafaranga. Noneho ndangije ndebye nsanga ni ikimesaje cy'icyuka. Nuko barongera bampamagara ndababwira nti ntabwo ngewe nigeze mbona amafaranga yanyu, ntabwo nabohereza amafaranga. Bahita nyine babyihorera. Ubundi ukajya kumva ukumva barimo baravuga ngo bashingira abantu umunara ngo ahantu ngo mu isambu yabo ngo bakabaha amafaranga. Genzura mbere ya byose, zirikana koherezanya amafaranga n'abantu ndetse n'ibiguzi neza. Umubare w'ibanga ukoresha umenywe nawe gusa. Wikanda ku miyoboro n'imigereka igihe cyose utabyizeye. Ujye ushishoza ku makuru yose ukura ku mbuga nkoranyambaga. Hamagara 9009 tugusobanurire uko wakwirinda ibi byago. Tekana kuri interineti.